Hello, abakuya nyu muraho murakomeye nizere ko mumeze neza murabyumva ka mfite ka base ukuntu nafashwe n'akantu ka gripe ariko bitajya bimbuza kugira ngo nzi imbere yanyu ngire icyo ngomba kubabwira umunsi ku munsi nk'uko bisanzwe ndi Chantal hakiza muramenyereye mwese hanyuma rero kino gitondo cya none cy'umusoko wa gatanu mwiza Imana ibane namwe Imana nizere ko abiteguye gutangira weekend muyiteguye hanyuma rero ku munsi wo kuwa gatanu murabizi yuko twiga uko tugomba kubana n'imiryango twakomotsemo yaba kububatse yaba n'abakatari kububatse so rero ngiye ngiye kuvuga in general ya hari ukuntu nicara nkasomba ibitabo nkora research nyinshi cyane ya hariho nejo nari ndi gusoma ahantu ndi kuvuga ahantu bari handitse ngo uko byagenda uko ariko kose kwimaria ntago bituma ushobora kuba watu muryango wawe kwimaria ntago bishobora kuba byahindura uburiwe ku babyeyi bawe byanze bikunze uko byagenda uko ariko kose waba uri mariye waba utari mariye ababyeyi bawe n'ababyeyi n'ababyeyi bawe icyo ugomba gukora ni iki ugomba kumenya umwanya w'ababyeyi bawe umwanya w'abavandimwe bawe ubundi nanone ukamenya n'umwanya uwo mwubakanye so no kubitegura kurushinga kandi buriya mbere yuko mwitegura kugira ngo murushinge dore ibintu nibyo bizabafasha cyane kugira ngo muzagire ubuzima bwishimye muzagire n'urugo rwishimye cyane noneho ku bantu bubatseho ndagira ngo mbinginge mubane n'ababyeyi banyu neza kuko ni mubane n'ababyeyi banyu neza mufite umugisha udasanzwe uzi umubyeyi iyo yicaye akavuga ati mwana wanjye Imana iguhe umugisha mwana wanjye uzahaha uronke mwana wanjye uzabyara ihungu nakobwa so uwo ni umugisha bari kuguhereza hari ukuntu abantu hari ikintu abantu bagira ugasanga umubyeyi aragukoshereje wanze kumubabarira ngo yaragukoshereje ngo uri umwana ngo yakoze ibi ngibi ngo uri umwana ibintu byinshi byinshi cyane ngo bitatume ubabarira umubyeyi wawe ariko umubyeyi urakosa ugakora iki akakubabarira ese kubera icyo utumva ko wababarira umubyeyi wawe umubyeyi wawe niba yaragukoshereje umubyeyi wawe niba yaragukubise uri umwana umubyeyi wawe niba yarakoze ibi ngibi uri umwana kubera iki utamubabarira ese kubera iki wakubabarira reka mbabwire ikintu abantu benshi cyane bishimira yuko ngo bagomba kubana n'inshuti zabo neza cyane ugasanga ababyeyi babo ntabwo banye neza nabo abavandimwe babo ntabwo banye neza nabo reka nkubwire ikintu nta n'umugisha ufite nibyo nagira ngo mbabwire mubane n'ababyeyi banyu neza n'imiryango yanyu neza bye bye